indwara ebyiri amatiyo bamushiramo itiyo n'umutwe ungana kuriya numva birandenze turagiye baduha igitanda ubwo turindiriye umuganga ngo ejo kuwa nyuma ari kuwa kane wa leta ati kwa vendredi azaza nawe arebe ati kuwa mbere tuzamukuremo nawe yamaze kureba situation uko imeze. Turagenda dufashe igitanda bigeze ku cyumweru nimugoroba bagombaga kuza kuntegura n'uwo muganga akaba yaraje mbona ntaje ngo yari afite akazi kenshi hari abari kubaga ntiyaboneka ubwo bisaba ko ku cyumweru ariho yakabaye aza kureba ntiyaza ngiye kubona na saa 5 z'ijoro haje umuganga asa kumbwira ko kwa mbere mu gitondo batakinkoreye ngo ko igitanda cy'umwana kitaraboneka ariko numvaga ibijyanye n'umwana n'ibitanda ngo ni n'amatiyo noneho ngasara ati igitanda ndikiraboneka ati wihangane ndavuga oya ntabwo nabyihangane ahubwo mushakire nimero za docteur tuvugane ndazifata nawe sinzi uko byagenze ahita mpamagara ndamubwira nti yanjye mu gitondo ndataha uko byagenda kose noneho ya polisi ze amezi 9 yaruzuye nimushaka kumuvanamo mushaka kumunkinguramo abari ngiyewe uw'igituro cy'umwana wanjye ntibishoboka ndataha birangira anyemereye avuze ati humura turagukorera kanya baraza barantegura ibyo bagomba kunkorera abibinya baraza barantegura mu gitondo ubwo ariho noneho bari bunkorere iryo joro saa 9 z'ijoro narabyutse ndicara bwira Imana nti rero Mana tugiye kugirana amasezerano yandi uriya mutwe sinzawutahana hariya matiyo sinzayatahana mu buzima busanzwe bwose ibintu biteye ubwoba sinya nshobora kubirebana nabyo ni wowe wandemye ni wowe uzi imiremero yanjye ntabwo uriya mutwe nawe ucyura Mana none rero kuva uriya mutwe ntari buwucyure cyangwa se bakanawunzanira nkabona bawugejeje iwanjye sinzayisohokamo bizatuma njya kurera kwivovotera aho kugira ngo nzakwivovotera nyuza mu nzira y'ubusamo irira igare ryanjye nshobore ngende nimfa ntabwo umunsi w'imperuka tuzabonana ngo nkwishyuze ngo kubera iki wanyishe ariko ngendere muri mudu yuko nzi ko turi kumwe mu burwayi bwanjye sinigeze kwivovotera ngo kuveho none ngiye kukuvanwaho n'uriya mutwe bari bunzanire ntabwo ngiye rwose Mana ibyo nabyihanganira mbaye mbikubwiye ahubwo mbabarira nakiriye gutaha ibyo nakoze byose ndicuza ndirante iki nsaba imbabazi niyegeranya nayo nakira ko uko bigende kose Imana nibone itari bunkiriza umwana akaba ari uwo mutwe bari bumve uwo mutwe ukazanteranya nayo ndabushobore nkako kwiseta nagiye iryo joro bwarenze bucya namaze kwakira ko inzira zanjye arizo bwira Imana nti imfubyi nizawe uzanderera abana rwose nibihamya nari mbifite avugaga nti nanjye ubwanjye sinzi umubyeyi wanjye yasize mfite amezi 6 ndakura usibye uyu nguyu abandi mfite barengeje amezi 6 nizeye kuzabarera rwose ndabyakira ntari kumbabarire utazatuma nkwivovotera kubera uriya mwana narasenze guhera saa 9 burinda bucya baraza barantegura turagenda ariko nko mu masaa 11 ndavuga nkumva rero Mana ikintu tugiye kuvugana ni kimwe niba uzi yuko ntari bupfe ndashaka ko umwana wanjye umukoreraho ibitangaza nk'ibyo yakoreye kuri Lazaro yari amaze 4 mu gituro yarapfuye yaraboze uwanjye ntahataniye na Lazaro ku
ibyo bintu nabyumvise nkanabisoma mu by'ukuri kubera iki bitashoboka ngo nanjye nzurire Lazaro, nanjye nzabwira abana ko nabonye Imana izura. Ahubwo n'ibyo ibyo gupfa ntibikirimo, birarangiye, ugomba kuzura Lazaro uramuzura. Bitari ibyo Lazaro azaba atarazutse, ahubwo ari ibyo batwandikira mu bitabo kugira gusa ngo dukomere. Bitari ibyo nanjye uranzurira Lazaro uramuzura. Ati aba baganga Yesu ajya kuzura Lazaro ngo yabwiye abantu bari baharatse nimugende mukureho igitare. Ntabwo ari Yesu wakikuriye, Yesu we yarabwiye ati mukureho igitare. Ati se ko Lazaro yaboze yananutse, ati mukureho igitare. Abo bantu icyo bari bashoboye ni ugukuraho igitare. arukumvira Yesu arababwira ati mukureho imyenda mwamupfunyitsemo. Ni icyo cyonyine bari bashoboye, nta kindi. None rero mama, nanjye aba baganga nabo gukuraho igitare, nta kindi kintu, nta bundi bubasha bamfiteho. Ni ukuvuga ngo bo ni igitare bakuraho, nawe ukavuga nk'Imana. Yesu yazuye Lazaro, ndashaka nanjye muzurire mbibone, nzabivuge. Abo n'abashidikanyaga ko Lazaro atazutse, njye nzabibabwira ko yazutse, bikore mbibone. Hasigaye bigoro baranze, ariko rwose numva ntacyo, nimba ninapfa nzapfa nzi ko Lazaro atazutse nyine. Ubwo nyine ari ibipindi, ubwo aho bwagiye kubaho n'ubuhakanyi. Ariko mbwira Imana nti ndashaka kubona Lazaro. Uba burakeye, baba baranjyanye, ngenda nkomeye, ndi kumwe na mukuru wanjye, mukuru bavandimwe. Niba ari ikintu gica intege ni ukubona abarwaza bacika intege imbere yawe. Nabo ubwabo nabonaga ko bamaze kumpeba ko ntakiriho. Nkabibona, nkabona ko rwose ubuno kwiyakira batari kwiyakira. Nkigenda kuko njye nari namaze kumva ko njyanye na Yesu, tugiye Imana ikajya kubikora. Njye numva ndakomeye, ahubwo nsigara mbabariye mukuru wanjye usigaye ategereje aho ngaho, kandi we atazi kwizera mfite. Kandi ntari bumubwira ngo ndagiye mvuganye n'Imana ko igiye kuzura Lazaro. Nta busobanuro nari mfite bwo kumubwira. Ngenda njye numva nkomeye, mbwira Imana ngo Mana ndagiye kandi uzi ko tujyanye, siga unkomereje mukuru wanjye ntacike intege, sinsange yagiye kure yawe. Mana ndagusabye ngo umpe ubutabazi kuri we, nawe umutabare. Turagenda, yaramperekeje, agera aho agarukira, aramubwira bati ntabwo urenga aha ngaha, asigara aho ngaho. Ngiye kubagwa. Ubwo umutware nawe aho yari ari mu kazi yari yaje, ariko twanga kumuca intege yuko banjyanye, twamubwira ngo umukuranye akabwira ati baracyari kumutegura kugira ngo adacika intege akiri mu mayira, kandi nta kindi kintu ari bukore. Ati baracyari kumutegura wowe ngwino. Akira kurasanga amaze kwinjira. Ndagenda, tukigera muri sale, yari sale nini cyane, irimo abaganga benshi. Ari aho ngaho, buri wese araza akakwibwira ati ndi kanaka. Wagera no kuri wa wundi uri bwakira umwana, ati nanjye ni njyewe kanaka, ni njyewe uje kwakira umwana. Ariko bakihageza, yari sale nini, hari umuryango wari bakinze nk'iyo hirya. Ndangije ni ukuri kwizera n'ibisazi. Ni ibisazi rwose, umusazi no kwizera ntabwo ushobora kubitandukanya. Reba ko muri njye, muri mind yanjye, ibyo bavugaga sinashakaga kubyumva. Njyewe nabonaga sare yuzuye abamarayika bakikije Yesu. Kabibone ubu abamarayika bose buriya nani Yesu baherekeje ra aje kuzura Lazaro. Bano ni abamarayika bamuherekeje. Ndangije ndavuga njyewe nta hantu, ariko Satani ntabwo ahari. Oya pe, mpita mbona bamukingira niyo hirya. Ari hanze.
satani ahantu ntabwo yahageze. Aba bamarayika ndi kureba bari gucicikana bari gumana bazungurutse Yesu, ubwo satani yanyura he? Oya pe, satani ntabwo ahari. Ubwo ndyamye aho ngaho bari gutegura uburyo bagiye kunkorera, batangira bantera ikinya, numva kiramfashe, numva ko yumva nubwo utababara ariko uba wumva ko bagukozeho hari icyo bari gukora. Ndavuga nti igitare batangiye kugikuraho. Uracyafite kwa kwizera? Kwizera nari mfite harimo n'izabijuru ubuntu bwayo. Amaso yawe yakwerekaga abaganga ko ari abamarayika cyane. Abaganga bari ukwabo, abamarayika bari ukwabo. Abaganga ni babandi bagiye gukuraho igitare, abamarayika ni abakikije Yesu, mbese ni nk'aba escort. Kandi amaso yawe yarababona cyane rwose. Nabonaga abamarayika kabarebesha amaso yanjye nyabona. Mu yandi magambo wowe wagize iyerekwa rwose, nabonaga abamarayika buzuye sare. Yego. Kandi batari gukoza ibirenge hasi, bari hejuru gutya pe, banakinze ku buryo satani we nari nabonaga ko atari aho ngaho rwose, we ko yahezeyo kure. Kandi neza ndabyumva neza ko satani adahari. Ni ukuri satani ntahari. Ni abamarayika ndi kubona bakikije Yesu ugiye kuzura Lazaro. Aba baganga ni bantu ntazi Yesu yabwiye ngo bakureho igitare. Bakinkoraho igitare batangiye kugikuraho. Yumva ko nyine igitare bagiye kukivanaho. Ntimane igitare bagikuyeho. Yego. Bagikuyeho. Nubwo ndi muri iyo mudu, abaganga bari kujya bamvugisha, baba bashaka ko umuntu ajya kure ngo azimire. Ariko sinashakaga kubumva, nta nubwo nabumvaga, njye nari ndimo ahandi hantu. Yego. Ntabwo umuntu yapfa kubyiyumvisha. Komereza aho ngaho, turashaka kumenya ukuntu wayibonye. Ntabwo umuntu yapfa kubikurura. Numva barambaze, numva ariko ubwo ni igitare baracyakivanaho, numva ko ari igitare bagikuraho, baracyakuraho ya myenda bamuzinga. Ariko Lazaro agiye kuvuka pe. Lazaro ngiye muri nge nabaga nk'abantu bari gukina umupira, hari abafana bari gushangiriya, nanjye narashangiriyaga uburyo bari gukuraho igiti, bari kugikuraho bagikuyeho, bari gukuraho ya myenda. Lazaro bari kumuvanamo, ngiye kumva numva umwana bamukuyemo, numva umwana ararize. Umwana arize ndahumiriza. Lazaro arazutse. Ni ukuri. Ngiye kubana umubaraze, barampamagaye ati fura ubyaye umwana muzima. Akira reba, bamucira hejuru. Ewe satani ni umugome, ni umurwanyi nubwo atari umuneshi. Maze dogiteri ashiramo akantu kataryoheye amatwi yanjye, arambwira ati fura ubyaye umwana muzima, kandi n'akabazo kaba karimo rwose karaza gukemuka, noneho na twadutiye turajyamo neza, kuba yarabonye nta mutwe. Ndibye mbona wa mutwe ntawo. Ubwo urukumva ni ngewe nibyo nari nizeye ko ari byo, ariko wa mutwe ntawo babonaga, mbona umwana wuzuye. Yego. Ngo ya myenda yari imuziritse, yari iziritse Lazaro. Yewe nabonye umwana muzima. Ikintu nahise mvugiraho, nahise mvuga nti mama, amashimwe yanjye tuyongeremo tena, bitewe n'ijambo muganga aravuze ngo n'akabazo kaba karimo noneho karakemuka kuko barashiramo twadutiyo. Ndavuga iryo jambo rigerekeye we, Imana we ntimbabarira, amashimwe yanjye ntabwo nshaka ko yiyongeramo tena. Imana nzavuga ko Imana yarankoreye umwana aza nta mutwe munini afite nk'uwo babonaga, ngo ariko
ariko ntabwo nyishaka ariko ntabwo nyishaka mu mashimwe yanjye Mana ariko ntabwo nyishaka ako kanya sa n'umuntu uzimiye bandoda sa naho sinziho narindi ariko ibitekerezo byari bimaze guhagarara gusa numvise bambwiye ngo ubwo babibonaga mu byuma barambwira ati kugize ubwoba nzunguza umutwe kutishimye umwana wawe ari muzima numva sare yose barashakuje barangira basakuza nzenge sinzi niba ari gusinzira sinzi uko byageze gusa intekerezo zihagaze barandoda bararangiza maze kudoda bati nasuba mutware ku gitanda cye turagenda tutarava aho ngaho ngiye kubona mbona banzaniye wa mwana bamundambitse